Ubu ngubu twahageze, hano wahaviramo, hano waremewe papa. Wandengeje aho nagombaga kuviramo aho nagombaga kuviramo nahakubwiye, urangije uraharenga, njye mviremo ahangaha. None se washakaga ngo usiga ahantu hatemerewe? None se ntabwo wabonaga ibyapa nawe? Ariko si wanyu Seruganda, ko tubizi ko muri abantu b'abanyakavuyo, abashoferi muhagarara aho mubonye, kuki utampagaritse aho nagombaga kuviramo? Urumva, nsubiza amafaranga yanjye cyangwa ukata unsubiza aho wankuye. Ibirometero bingahe ngenda bigenda n'amaguru? None se washakaga ngo uriya amakosa se? Ariko se mbada, uzi ibyo nakubwiraga? Aba Seruganda ni abantu b'abanyakavuyo, urumva? Nibyo navugaga, iwacu twebwe tugira gahunda, ni ibintu biba bipanzwe mategeko azwi, ni ibintu bituba mu maraso kuyakurikiza. None ariko abangaba ugiye kunyigiraho rero, ubinyigiraho, kuko njyewe unziza ko ndi umunyamuhumuro. Ndakubaza ikibazo kimwe. Eh? Kwimuhumura iwanyu ibintu byose bitonze umurongo, ari harero yamina wavuyeyo kubera iki? Uza muri Seruganda kugira iki? Si uko wari uhakeneye? Ntacyo wari ufise uhakeneye? Si uko turi bagiriranire? None nk'ubu unye ko mwebwe biri mu maraso, aho wabitumeneye ku mutwe udusigurira ingena biri mu maraso iwanyu gukurikiza amategeko no kugira discipline, wewe kuri umunyakajagari duhuye muri kano kanya, dufashe dupoperanye abanyamuhumuro bose, tubavuga ngo ni abanyakajagari, ngo ntibatonze umurongo, nta soni? Ala, turakoze kumumbariza. Kubera ko utabaye akarorero ngo tumenye ko abanyamuhumuro bose basi bameze neza, ibintu byose bimeze neza. Gendera ubwo mutangiye no kuntuka. N'ubundi wegendere kwa Ntabwo ututse. Tuciye urugendo, wakegendera. Ubu rero ko tuvuze ukuri, uvuze ngo turiko turaguta. Twara n'urushakoshi rwawe, ntugwibagire. Ah.